Ya fata umwanzi kira mu mavi mitamina, ako kanya ahita asiga ubuzima. Tubikora gake bakabyita kwikina, punch yo ku mutima ko kanyuye ituma biza mfata igihe mpindura iyo myumvire. Inze dukine nibwo uri bunyemere, nidusiganwa ndabizi ndi bugusige. Waca imbyaka na gato bakujyanye i Madrid. Ha, fata imbugita ncumita mu mutima nk'umuheta, burya mbona ari umuhugita nk'umushaolin. Mbanza nkanamedita, nkasaba iryo funguro ku manywa na nijoro. Aka kana gato karashaka nkatemo n'ayandi mahitamo nkatamo demo song niba benga izaca kuri radio. Dore FM ifite energy nk'abareyo, mu kanya gato nsange muri studio kama nayo ziba ziri kwatsa umuriro. Peti w'igikondo pesa nkutema ifoto, ha mija nyinshi zivukira kwa muganga, nyuma yaho zigakurira imihanda. Birambabaza kubona usanga umwanda ukorera amafaranga mu gihugu cy'u Rwanda. Mvuzemo bukwa sindagusiga muri ghetto, iyo ntebe yo mu bwami mbanze nyicaremo. Kora cyane nkaguze imifungo kuri momo, mu gitondo kare cyane inzozi z'ibimama, nk'umushonji wese arota ari kubona ibiryo. Ntucike intege, wande bizacamo. Icyo bigusaba icara wambazoraho, banza ukatira amanega, zunguza amabuno. Duza ku mihanda nkabona asa nk'amabono. Ice Kid nkava home nsize nazi posho, izo pozo nizishya nanjye mumeo mibereho ni hatari. Ndakubwiza ukuri, sister wawe ku mihanda zunguza amaburi, bahungu b'ibigoryi bakamena n'ibiceri. Ice Kid ngo yagiye kugura Ferrari, abaherazi bayibonye bagira amashyari, cause kumva flow zanjye nagari ikiguzi. Icyo bigusaba icara utega amatwi wumve verse zanjye zuyisubira jwi, cause turi sober njye na gang nitunywa ibitabi. Ushatse wanyizera ntago ndi umwana mubi. Uyu mwari mwiza arashaka dukine movie, gahunda afite si nziza, ashaka njye ku mavi, akomeza kunshukisha pusa nyitahani, yigize derira akata umusatsi wa Samsoni. Uracyafite umunota wawe ufunze. Muri iyi si tubamo haberamo udukoryo, umwe aca ibumoso undi agaca iburyo. We can believe ko bose bagera amahoro. Kora nanjye nkore tuzahurize ku isoko. Uyu we ni gang, ndabona ndusha ibigango, njye nkoresha umutwe dore ubyimbye nk'uw'imbogo. Ndabyiyumvamo nagura ibumvemo, nanyuze muri byinshi bibi byinshi nkiri muto. Ikosa nakoze nuko nakuze n'ibimisomo, ndibona ari home tryna die like a hero. Ndakora ijoro amanywa, ndaryama nkaruhura ubwonko, byatewe n'ibishuko kwisanga mu rukiko. Dusubiye inyuma gato nk'ibisanzwe nari ghetto, munsi wari mwiza u Rwanda rwuzuye amahoro. Nikoza ku mbuga nshinga ku mukobwa nazi, nakoze ikosa sinamenye ko sari nkatsi. Ubundi akoma itako mu kanya ndakoma ikuma. Bapeti b'igikondo burya ntitujya duheza, ibikorwa byo ni byinshi ariko sinkunda kuvuga. Tuzambariza street ndi gucilenga ni puta, foto ku gikuta ni ice uri kuvugwa, funzwa ziri nyonga bamusanze ari kubara. Erega simbivuga, ibimenyetso simusiga, ice njye ngusiga ndi peti nubwo niga reka sinjya mbaya because mana na sister wanjye nkunda ntiyashyiramo imiyaga. Mfite byinshi muri mind, buke burushya amaguru, ndashaka keshi nkerekeza amajyaruguru. Abameri ku bitenge batera ibiparu, ku bifero byinshi bisomera mu karo. Umu up w'inkatsi ashaka amakuru cy'umuteenagers girl ufite Subaru, umushezi nasho na mission ndiho, ndi mu kazi brown k don uvemo maso get paid. Nzikuba kabiri mu ijoro ni amahoro ku mituku yanjye bitch hora stay cyangwa stone nsanga hamwe muri aho target kuri head ndica umwe muri abo. Umusnitch wakongoje kwiyahuza ubugambo. Reba bro, movement turiho nakatiye ubushori ku mufuka, mfite don ndagucemba nawe best of the peti w'igikondo, of course kubera ko ndi kubahabya ibya baritazari ndabivugaho nyuma.